Ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Gikoma hakomeje kuvuga inkuru y'urupfu ruteye urujijo ku mugore bikekwa ko ngo yishwe n'amarozi ngo bikekwa ko ngo yaruzwe n'abagore bagera kuri babiri bari basanzwe ari inshuti ze nyakwigendera ni Barere Joseline ngo mu cyumweru cyashize nibwo yaje gutumirwa n'umugore mugenzi we bo bari basanzwe bari inshuti ngamusaba ko ngo yaza kumufasha maze ngakamutekera bitewe nuko ngo bari bafite ubukwe uyu mubyeyi ngo yese yihutira kumva ubutumire mugenzi wamuhaye maze ngajya kumufasha guteka ndetse ngo bakira n'abashyitsi uyu mubyeyi ngakimara gutaha mu rugo rwe ngo yahise aremba ariko ngaza kubwira umugabo we ndetse n'abaturanyi be uko ng'indwara arwaye ngari ibiryo yariye ahazwi nko kwa Robert agakeka ko ngo baba babihumanyije bakabimuha rwanya kwigendera twarahuye agifata haraye habaye ubusabane ngiye barangije arambwira ati mama rubemerewe nabe umutwe urangije ndamugana ni ukubera amenshi ngo njye kukumesera mu mutwe ubundi umwe n'amazi haraye mu nzu nyakwigenda ati mama rube yateregati merewe nabi cyane nyakwigenda nibwo nagarutse nje kumureba nsanga yabyimbaganye inda n'amaso ubwo ngubwo ndavuga nti nibare ntiwariye uburozi nta kindi nuko nyakwigenda nibwo byarangiye twumva ngo arapfuye yazize uburozi umuntu w'inshuti inshuti yari yabahaye niyo n'inka nyirabyara barakama ariko bagira ngo bamwiyegeranije babone mu buryo bwo kumwica si urukundo bari bayimuhereye mushiki wanjye urupfu rwe ukuntu rwagenze ngesha mu bukwe havuye mushiki wanjye yapfuye ambwira ngo bavandimwe banjye muzagira ikibazo kindi mugira mujye umuntu mushire urubanza ibiryo ndiye mu bukwe ahantu mvuye nibyo bimwozeho intandaro y'urupfu rwa nyakwigendera ni Barere bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko intandaro ya byose ngo yaturutse kuba nyakwigendera ngo yaracuruzaga ikigage ndetse ngo n'uwitwa Monica n'abacuruza ikigage muri uyu mudugudu ariko ngo nyakwigendera ni Barere ngo yaje gufata umunsi wa Monica akajya gucuruza ikigage maze ngakamutwara abakiriya kugeza aho ngo Monica ngo byaje kumubabaza cyane ndetse ngakamutumaho abantu amusaba ko ngo yareka kukomeza kumucururiza ku munsi yacururizaga ikigage uyu Monica ngo yaje kubwira mugenzi we amubwira ko atareka gukomeza gucuruza ku munsi we ngazashyira ngakamukuraho we ngakazacuruza iminsi yose mu gihe undi ngazaba atagihari kandi gucika k'uwo mugore akaramaze iminsi ahanganye na mushiki wanjye avuga ngo bahanganiye ku munsi bapima ikigage avuga ngo umunsi ngo yamwambuye umunsi we ngo ariko arya azasiga gipima atakimushima bitewe n'uko bapimaga ikigage bombi akamutuma hati wantwariye umunsi wo gupima ugenje turi kumwe harije nzasigara ngipima ntawe turwanira uwo munsi ugeza kuri ubu aba baturage bavuga ko nubwo urukiko koroga mugenzi we nubwo yamaze gutabwa muri yombi barifuza ko ngo n'igihe yanarekurwa atagaruka kukomeza gutura mu mudugudu wabo bitewe n'uko ngo abaturage batuye muri aka gace tubwo bako yakongera akagira undi nabi bazinga akaba yamuroga dore ko ngo afite isheni y'abandi bantu bakorana ngo kuri ubu bugizi bwa nabi bwo koroga abaturage maze bakahaburira ubuzima icyifuzo ngiye nari mfite uwo muntu n'ubundi sinzi uko nabivuga ubwo ni nko kumuhungisha kuko abantu cyane bapfaga mu giherekezaga ajya kwa muganga simbizi ntabwo kigaragara ariko ni ubugome Robert umugabo w'uyu mugore ufunzwe avuga ko ngo nubwo umugore wafunzwe afunzwe mu buryo bw'akarengane kuko ngo nta ruhare bigeze bagira mu koroganya kwigendera nicyateye kugira ngo bafunge umugore w'iwanjye yanahamagawe na musaza w'umugore wapfuye afite akabari inshuti yanjye isanzwe arambwira ati rode ndamubwira ati sawa saa sita arongera aransubira ati rode ati ubu ngubu ko ntigeze nkubona aha ngaha ndamubwira ati rero nta mwanya ndabona Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Ruhango maze duhamagara Kayitare Werarisi ngo tumubaze byinshi ku by'iyi nkuru umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Ruhango ntiyigeze atwitaba ku murongo wa telefone twamuhamagaye ntiyigeze atwitaba mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi kugeza kuri ubu umurambo wa nyakwigendera ni Barere Joseline wamaze gushyingurwa mu irimbi rya Rubiha ahazwi cyane nko kwa Sisiriya
nyakwigendera yitabye Imana afite imyaka 34 asize abana batatu bakiri bato naho umugore ukekwaho kumuroga kuri bafungiye kuri station ya polisi ikorera mu karere ka Ruhango nyakwigendera Imana imwakire mu bayo iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni ahanini mu karere ka Ruhango ndi mu kagari ka Musamu ndi mu ntara ya Majepfo Nungu haru mu bitaro ejo bundi batangira umushoferi baramukubita umva nungu aracyari mu bitaro hari umusaza werutse gutangira ku rwego w'umudirekiteri nawe baramuhohotera baramufuruza bahereye kongeroza baherutse gutangirwa n'utwondutse ko twabagize banabi maze tukabakorera urugomo aba baturage bo mu bice bitandukanye byo mu murenge wa Kinoni wa karere ka Burera baravuga ko cyari ikibazo gikomeje kugaragara kandi kikaba kibabangamiye cyane aho dutse ko twinsuresure duhenga bugorobye maze tukaje gutangira abantu mu mayira tukabakubita abandi tukabambura ibyo bafite byiganjemo amafaranga ndetse n'amatelefoni bitwikira ijoro bagatangira abaturage na nubu hari uwo dufite uri mu bitaro bya Ruhengeri iyo umuntu atasha avuga ati reka nshake mugenzi wanjye tujyane kugira ngo ntagenda njyenyine bakantangira mu nzira nawe usanga ugasanga bamutegeye nko ku rugo hari umusaza werutse gutangira ku rugo w'umudirekiteri nawe baramuhohotera baramufuruza nko muri quartier imwe nko mu ngo zitarenze 30 ziri hamwe aho anamaze kwera ibikorwa bitatu bigaragara ko banigagura abantu urataha ku mugoroba babutashe bagukekaho dufaranga bakaba bagufata bakayakwaka bose barataha bakakubita bakamena imitwe mbese nta sekirite dufite muri uyu muhanda wacu ibikorwa ryari ibikorwa n'abandi hari urubyiruko rwihinduye ntagombwa mbese ni ukuvuga ngo kutashe ni ugutega bagakubita ejo bundi hari umushoferi wari usize imodoka mu gahunga baraje barakubita na telefone barazijana ubu ngubu amaze iminsi avuye muri CHK none ni hashijwe imbaraga kugira ngo ibikorwa bibe byacu cyane cyane guhera muri Nyangezi ukamanuka ukazamuka mu Nyanga ukajya nk'ahantu munsi ya Mihango ikibazo naha kirahari cyane ikihe ugataha wajya gutaha nimugoroba uko abantu baragutangiye bafite agatelefoni bakakwaka cyangwa se ukumva bakubisa nk'ikintu mu mutwe ugasanga nyine ibyo birahari cyane haga ina gatubangamiye cyane kuko nk'hari gihe unata kandi abanakiri kare nka samoya sambiri ajya kumva ukabona nyine no gutana ibintu bikubangamiye cyane kuko ufite ubwoba ko bashobora kugutangira ikibazo cy'umutekano muke cyo kirahari ko hari abasore bigize ingiri ngimbi abatangira abantu ugasanga bambaye amatelefone barabakubise mbese ugasangana ibibazo nubwo hari uyu mu bitaro ejo bundi batangira umushoferi baramukubita umva nubwo aracyari mu bitaro aba baturage barasaba inzego z'ubuyobozi kuzashyira imbaraga zikaze mu guhangana n'iki kibazo cy'utwo dutsiko tw'insoresore dutangira abantu tukabambura ibyabo ndetse tukanabakubita bene abo mu gihe bamenyekanye bagombye guhanwa by'intangarugero ku buryo leta yatanga icyitegererezo b'abasore bagenzi be basigaye bamaze kubona ka bugihano kigaragara burya nabo batinya ntabwo bakomeza kwidegembya ngo bakore ibidakorwa cyakorwa nk'abo bantu baba bazwi neza bakabamenya neza babajana aho abandi babajana bakaja kunagurwa bakagurwa twasaba ko bakaza umutekano umutekano ukaba mwinshi abasore bigize nyina abantu batakorwaho nyine bakabadukoreraho Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinoni Nyina Safari Maria yavuze ko bagiye gukurikirana iby'iki kibazo no gufatanya n'irondo ry'umwuga mu guhangana nacyo. Hari irondo ry'umwuga ariko. Hari irondo ry'umwuga. Umwuga. Iyo batabaje baratabara. Ngo turaza kuvuga n'irondo ry'umwuga ryo muri Mpumba. Ahubwo umpaye amazina y'abantu batangiye ubwo twamenye ko dasine. Ubwo turabikurikirana. Izo nsoresore zitangira abantu zikabambura utwabo zikanabakubita mu bice bitandukanye by'umurenge wa Kinoni w'akarere ka Burera gusanga kenshi na kenshi zidashaka gukora ahubwo zikirirwa zandagaye mu dusantire tw'ubucuruzi maze bwakwira zikishora muri ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi aba baturage bakaba bavuga ko icyo ari ikibazo gikwiye guhagurukirwa ubundi birebye n'insoresore za nta n'ubwo zihakaze ngo zigufashe akazi ahubwo zireba ibyo wakoreye zikagutega ku mugoroba zikabikora ni insoresore zimwe zikora ibintu mbese ubona zidashaka gukora ukabona nk'umuntu yirwa ku centre ntashaka gukora ntashaka ashaka kurya no kunywa
ariko akaba amafaranga ari indonke yavanye muri ubwo bwambuzi bakora bitwikiriye ijoro. Gaston Irembere, BTN TV. Iyi ni inkono y'abajya bita gihanga cyahanze inka n'ingoma kuyibumba. Abo ni bamwe mu basigajwe inyuma n'amateka batujwe mu murenge wa Kigeyo w'akarere ka Rutsiro, bavuga ko ngo kujya birirwa basabiriza bahisemo gukora umwuga w'ububumbyi. Ubwo rero twabonye ko tutagomba kujya gusabiriza ahubwo duhitamo kugira ute kubumba inkono. Urabona akajyo kano kajyo ko kagararaho ikintu kitwa gakono sinkwanduze papa wanjye niko kajyaho inkono, namara kuyishyiraho nkazamuriraho ibumba. Urabona ako gategeke karaho hanze burana banjije kuzamura uwo mutege, urabona ndi guteraho utugara kugira ngo ya nkono ibe isobanuye uyu mwuga. Ba papa ba mama banyego kuri barabikoraga barabikoraga kuko nawe uhakuriye ushobora kugira ute gufata wa mwuga wa papa wawe na nyokuru wawe na nyoko. Uyu mwuga urabatunze se? Uyu mwuga ukoresheje gushobora kumbeshaho singubitigwe mu by'abandi kuko yari nkono 30 cyangwa 20 shobora kwameze neza. Ibingibi tubikora bitewe n'inzara kwanga yuko tujya kwiba iby'abaturage bakatwica. Ubundi ikintu gituma umuntu akora ni inzara, kuko inzara itakuriye ntabwo wakora. Nanone kandi bavuga ko ngo nta wagakwiye gusuzugura umwuga bakora ngo kuko batunze hamwe n'urubyaro rwabo, kuko wowe ubukora ubuze icyo ushobora gukora cyo kukubeshaho cyo kugira ngo ubuzima bwawe bumere neza na famiye yawe, kuko hano ufite buriya 30 nkazotsa ntabwo abantu banjye bashobora kuburara bye. Ubundi ujyanye inkono ntabwo ari kimwe no gusabiriza, ariko iyo wagiye gusabiriza umuntu abiguha nabi akavuga ati ntukora, ariko umushyira inkono nkingiyi abona ko ari agaciro. Gusa bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zabafasha bagateza imbere uyu mwuga wawe. Naso isoko ntaje tugira tujyana kamwe hariya mu baturage, umuntu akaguha ibijo akakuzanira ibijumba akaguha ibigori, mbese nibyo bidutunze. Ku murongo wa telefoni BTN tuvuganira na Mudahemuka Christophe, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigeyo, hari icyo yavuze kuri uyu mwuga w'aba baturage. Umuntu yabagira inama niba bashaka gukorwa ububumbyi biramutse bitabangamiye amategeko bagakora umushinga waterwa inkunga, kuko ayo mafaranga tujya tuyabaye bakoze imishinga tubaha amafaranga, ariko ntabwo imishinga kugeza ubu nta mishinga y'ububumbyi twe twabona yo kubumba inkono twe twabona. Imishinga nayo yo gukora ibindi ariko iyo kubumba inkono ntabwo barayikora. Icyo gihe baramutse bayikoze bayohereza umurenge ukayisuzuma ukareba niba utabangamiye amategeko tukawemeza ukatera inkunga nkuko dutera inkunga n'indi mishinga yose. Uretse ko basaba ko bafashwa guteza imbere uyu mwuga bakora, banasaba bagenzi babo kurinda ingeso mbi harimo ubusabirizi ndetse n'ubujura ngo ahubwo bagashyira imbaraga mu mirimo ibateza imbere. Koro kagame ya toha ya babati kujala kubwa kubwa ngombo ngogoto. Jacques Tuyishime, Yini BTN TV, mu karere ka Rutsiro.